Ye. Hariko sha murasitse. Muratinyuka makaryama mu mwasa nkaya ngasha mutaranyishira idene ryanjye. Ariko ubwo nase mufite. Ye. Ariko ibi ni ikirabo. Ako sha umuntu abahangera mukiyana mutamu. Ariko kurumva uko manga nkutaza atarasha bandi muraho ngo ze uzikomanga nkuri uko manga ingoma bite kunkumange wanje genda kumange wanje uko byumva iwa urahikoreye kurumva uzo dukomange umuntu abaryamye bitera umwaka umuntu ariko sha ubu ngo ntaza kubaka mu muri kubikwisha amafaranga amagabo bari kujya handi kuba mwiye mu nzi yawe ntago byuze ngo uzwe umama ibyo ntago bindeba wakwikaraga wakwigira ute wa ahanga mbwira uragenzwa n'icyaro shaka amafaranga yanjye shaka amafaranga yawe cyakwanze umugabo wari hehe ese ibi by'umugabo byihorera oya ibi by'umugabo byihorera niko ntabwo bivuga kubyumva reba ukwezi kwa mbere kwatambutse ukwa kabiri kwatambutse dore amara imaze kubani yose kumva mutama amafaranga murabanye zabyangangiza ngo ndaryari utavuze usakuza nakuntu twakweranja ibintu utavuze nyine ko niyeranje tuza nkubwire nyimva nkubwire oya uretse urambira amafaranga ariko nyine vuga oya vuga wandikuye vuga wandikuye oya ese nyine umva ari umyaro kuntu era kuntu nyine twabyeranjamo tukagira inuzigize ariko ubundi ndavuga iki nawe ndavuga iki nawe byoroshye yagiye twakore nuzigize nyine nuzigize iki ese byoroshye akumko mva kubwire njyewe na nubwo ureba do ariko ndereba koko nje nakubishaka ese watuje ariko oya ariko se uko reka mbabare mubwire ko ariko bambwira iki ariko si kibazo yaranja mu bintu neza ariko nibiki ese ariko nawe mbabare wambare ariko se ko ikibazo kiri Nani mo musakuza byagenze bite dore mvuga wowe uratinyuka kandi ukora ukandamira mu reba ukwezi kwambere kwatambu amazi amaze kubana bata amafaranga birapfira aje kugiza amafaranga reka uje witonda amafaranga darashad ntabwo turaza n'udufaranga twagabanyije ariko amafaranga yatuma turwana none gute muryama amasayizi ngizi mutangike amafaranga yanjye ariko uribuka igihe nihanganye ko kingana igihe cyo turakizi ariko nk'umuntu wese wakwi amafaranga rero shaka yama amafaranga ayuretse ariko bareka ikintu cyase nuko twabwira twiyoroje kiborohera kiba turatimbura musobe ko mugiye kwangara ngaho reka nzayaguye nyuma y'umwaka kuya ntabyo nshaka amafaranga none hamana nshaka amafaranga nibwo azaba yabaye menshi wayakuramo n'igikuru ntabwo simba naboroheye ukwezi kuratambutse reba amezi abaza ngahe ubu tugeze muri 3 nane njye kuyashaka kaze mubwire ryo mwibwire nagire njye kuyashaka ese ruzu wajumba barira kuko udufaranga niducyana yaba intwane ndavanyageranye ndavanyajanye oya kuyajyana ariko mako igihe kuko sinakoroye ese ungiye guhiga uje ndavanyajanye kandi nibo bwo bufaranga bw'uyu mugabo ndabona kandi do wibesha ugatinda iminota 3 yarategereze kandi utinda ufite ibibazo urasanga biri hanze byayo byose ndaje nyakuzanira uri kumva abakuri bikinga bimati sinuzigise ngo twari nuzigize nyine amafaranga nyine y'ukwezi nyamezi nyine tuyakwanyirizemo nyine birangire ese byitekereze gusa umugabo wawe asanze oya nahagara gusa turagira vuba vuwere gusa umugabo wawe aramutse nsanze byagenda bite ugiye ugira ikibazo ariko ntitugende ariko nawe ese ngwino ariko nawe ngwino ariko Sheri amafaranga ni mwenda yishyura amafaranga y'ukwezi ni mwenda yishyura uri kuyishyura se mu buhe buryo madaka nyine muntu uzigize wajya umenya ubwenge ntabwo nabyumva wajya umenya ubwenge mbese ubwo uri kuyishyura mu buhe buryo amafaranga ari ugiye kuyashaka genda ubundi na nyiri ibyondo genda wowe genda nyiri ibyondo ku mugore wanjye genda ndimo ndishyura amafaranga y'ukwezi wowe genda tugire n'uzigize genda ihanga
tuzabigenze ne kuko uyu mubosi nose babuze amafaranga yo kwishyura inzu bose nuko bagenzwa. Ndumiwe mama mvuga ngo rero buriya amafaranga ugiye kuzana ushaka kuna yimwe wowe yabonye uko umugore arangije nta kibazo ahubwo buriya tukira aho ngaho ndagisanga ngiye kugona promotion buriya uyu mugore wawe nsanze ari umuntu umeze neza fresh woji kumva rero ndagusaba ujye umunizaho nk'icyumweru kimwe tuganire nawe nasa umuntu abikora neza neza kumva noneho cyukire ngo haya mezi nkane utanyishyura kana n'igihe nzaza umugore yishyura neza. So boss ari umugore babiri gukora buriya waratomboye ugira umugore mwiza nk'uyu nguyu buriya turi kumwe oya nta kibazo urumva atari ibyo arishyuye ubundi se ubundi atwaye abundi abakuyeho akaye nakabakuyeho ese ubundi iminota myinshi tukaba turamwishyuye amezi ane tukaba kubona amafaranga he ariko ndamwishyuye ni iminota mike yenda ndamwishyuye nta kibazo. Amagabo bigushimisha nise amafaranga bose twewusimishwa no kuyakurura muri rigori twarara mu ntuza mu biraro gusa abaye ari umumabujanje nkabikora wakumva bigushimisha ariko nyine bitewe n'ikiri ari ibyo nabyemera kuko kuba hanze biravuna. Lemon parankuye twarabuze amafaranga yo kwishyura amezi murimo none araje akoze ubundi se abatwara kare ubuze amafaranga uvuye kuzana tuzahamo umushari duhayemo kawunga turye tumere neza n'ubundi ntacyo atwaye uko akomeze niko nsigaye muri kibazo ufite n'iki ntacyo rwose urumva nta n'ikibazo kirimo ikibazo ntabwo cyabura pe nzi ikibazo kiri hehe usangira umugore n'undi mugabo ahubwo ukamubwira tugiye kumukina muri bizinesi tugiye tubura amafaranga ujye ubuhamagara aze akoreho ubundi yigendeye inzu tuyiberemo ubusa ntacyo twishyura amafaranga kandi wasanze ku mugore we wasanga yamfungisha nkazawupfiramo ibyo ni ibyacu ni ibyacu urumva neza ahubwo gishima Imana ko akiza umugore ufite ubwenge gishima Imana aho kamubwira ayo mafaranga ubwo uze tuyabaye neza tuyiguha hamwe guteka debye byanashije ahubwo uriya mugabo azajya ahora anagaruka ndumva wajya kuyabaruka ajya kuyihaha reka mfungeho wowe ingegera y'umugore ahizahera ivuga ngo irataje umugore umaze amezi abiri ukwezi atarataha afite umugabo mu rugo ugiye kubwira ngo azambwira gute koko reka njyana nicire kuri uyu muryango tundi umunsi azameneka amaraso siko mbona wowe wica nyuma y'urugi ate kumbwira bwiraho wasuriye wavuye meze urukumwe n'iki ngo yegere ngo meze nko wamashiraho twese ugende tukumvikana ariko se ko ndakubaza impamvu we amashira no kwica nyuma y'urugi no kutameza urufunguzo uri kubihuza gute meza urufunguzo nigire munsi wareka kundukaho wasubiye wari uri ariko amaze mubwira nimba uri umugabo nimba uri umugore nimba uri uruhinja newe gateguye nagushiramo urabyuka uhunama imbere y'umuryango ubyuka uhunama imbere y'umuryango nuze kubyuka ngo ugiye gushaka ibyo guteka nuze kubyuka ngo ujye mu kazi nukubyuka wicanga imbere y'umuryango umva mubwira narahagurutse nabonye ibyo bitashoboka njya gupagasa urumva neza meza urufunguzo kuko nizanye nitekere rero kunterese sema gwafunze gisa iki ni iki wafunze kubeshyira Imana ngo uri umwana w'Imana no kajya mubyo uri umwana wite yewe ndi umwana wa Sakuma iki mwana kubita ngo kigwe haramo imbere uza mugore baza iyo uturutse ibyo bagukoreye ngo uvuye gupagasa byaguteye gusara mbese yuko uri kundeba ukabona nasaze ariko kamaze mubwira uri kugira ngo nziyahure cyangwa nzice bigushimishe ubundi usigaye hunamye aha wenyine wa mugore utari igicucu utari ikigori ko wagiye kukaza biva ngo sinzi n'akazi wakoraga uje kumbwira bwiraho iwanjye ko nsanze amahoro wasubiye kugira ngo uze umutekano gafungura nk'umuje umutekano uri kundukaho nk'umuje umutekano nganyica nimba nk'umuje umutekano ikintu kibuje umutekano ukivana nganyica umutekano ububona ahari da wasanga bya bimwe biri gukuryohe tumuvuga ibyo byose wese wamara wa mugabo ubundi ko bangana barashaka ubususyo nigeretseho ngo ndagushaka warambiwe
warangije gukora ibyo ushatse umva nkubwire washanuwe rero nkubwire gatoya sibyo ibintu byarahindutse urakomeza kundukaho urakomeza umva subira niyo uri naho nsubiye ndashinga imizi ahangaha uharari inyuma nanjye marari inyuma noneho turebe noneho urarufungura ubyanze ubikunze utarufungura turari inyuma cyokomeza ubwira aho ngaho ugize ingegera umva nkubwire rero nkubwire nimba urugi wabyanga ubikunda urarufungura ayo uri kwijyana hayo ubusa n'undi urarufungura winjiremo zibaho neza kandi utararifungura uruta n'iminota ingahe nkaruhuzamo nkarushyira nkakwereka ruri hariya ngaho se rumene nibwo uri umugabo ndarumeneye iki ko barufungura barufungura ntabwo menye barufungura ibyo bisazi by'igwanyu nahita mbigukuramo akakanya umva reka muheze ibisigore umva ubu ngubu umuntu agiye kurya igifi yirobeye ntawe uri mu mitungo z'undi umva nkubwire ibyo nahaye uranarufungura ninabiteka nururya mama nidera do ndagasa akanyanga mu mutanda